Magufuli ntabwo igihe bamutangaje ko yapfuye kuri 17 ntabwo ari itariki yapfuyeho, yaramaze mu cyumweru yapfuye. Na gitoa sadaka bese urumva nk'ubango ndimo kwitangamo nk'igitambo n'ingitura ndi kubihamwe bw'Abatanzania. Magufuli ni umuntu hamagara kuri radio Perezida wa Republika agahamagara, urumva ati iki kiganiro ni cyiza rwose, agatanga ibitekerezo ati reka mbahe n'umugore wanjye nawe sohuza. Hari n'igi bitangazamakuru by'idumbukiza ari wigeze kwa ngo don't believe whatever you read in the media. Bitangazamakuru bishobora kubeshya nabyo, ariko urebye ukuntu yarameze yarihwa, ashobora no kujya ahantu hari ikintu threat atanayizi cyangwa wenda akeneye kuhanya, abantu muri nda bakabafite uburenganzira kuza bakamubangatana bakamutwara ku ngufu, kuko ntabwo ariho kubwe, ariho kubw'igihugu. Nongeye kugusuza gukurikiye ukwezi TV muri aka kanya, nsuza abavandimwe baba muri Tanzania, abanyarwanda badukurikira, diaspora y'abanyarwanda baba muri Tanzania, ngira ngo muri ibi bihe bari mu batuye icyo gihugu, bari mu kabaroko ka Perezida John Pombe Magufuli Joseph, uherutse kwitaba Imana mu buryo butunguranye azize uburwayi bw'umutima nk'uko byemejwe n'uruhande rwa leta. Uyu munsi umuntu turi kumwe dusanzwe tumwita Magufuli, ariko ubusanzwe yitwa Janvier Popote. Harya buriya Popote izina Magufuli ryavuye he, rihuriye he na Magufuli wa nyakwigendera wayoboraga Tanzania? Kubera ko ntaryise akaba ari mwe muri nyita, icyo kibazo mwagisubiza neza kundusha. Ntekereza ko bishobora kuba bishingiye hanini ku kuba ukurikirana cyane ibijyanye n'igihugu cya Tanzania, ukaba uvuga cyane Igiswahili, wagiye twigisha Igiswahili nubwo bamwe twabaye abanyeshuri babi. Abanyine mbwira ijambo rimwe bavuga banakwigishije bitaba speculations. Interview irakorwa mu Kinyarwanda gisesuye, niba murabuza mu Giswahili. Hanyuma Popote, urupfu rwa Magufuli rwababaje abantu benshi. Nshobora kubaza ngo warwakiriye ute? Ndabizi ko ari nabi, ariko hari ikintu navuga ngo kiri specific. Urwibutso kuri Magufuli kuri wowe kugeza uyu munsi n'uruhe? Irebye analyse zikorwa, amasesengura akorwa ku miyoborere ye, usanga ari ibintu bivanze. Urupfu rwe rwarambabajije na kwijana. Ibijyanye n'uburyo yayoboye nibyo wenda bimwe byibwaho impaka, ariko ibijyanye n'uburyo yapfuye ntabwo yagombaga gupfa, niba ariko nabivuga yapfuye hakiri kare. Ariko mu Giswahili turavuga ngo chema hakidumu, ikiza nikiramba. Yapfuye yagombaga gupfa, aravuga ngo abemera ibyigeno n'ibiki, nta muntu urenze igihe yagombaga gupfira nyine, niyo wiyahuye uko waba upfuye kose ubu nyine igihe cyawe kiba cyageze. Wareba rero ibintu yakoraga muri Tanzania kuva abaye perezida muri 2015 kugeza uyu munsi, ejo bundi bari bamaze kumuha manda ya kabiri akaba apfuye. Nibwira ko ugendeye ku muvuduko yari afite, ibintu yakoze muri manda ya mbere, iyo arangiza iyi manda akayisoza amahoro, yari kuba arangije imyaka 10 nk'iyo bakikwete bamaze, akamara 10 nk'iya William Mkapa, akamara 10 nk'iya Ali Hassan Mwinyi. Ariko wenda niba ruko ibye ari byo naba narakurikiye cyane kurusha iby'ababanje, ariko niyo ngerageje gusoma n'ibiki, navuga ko yari afite ibintu byinshi yubatse, ofite kuba afite ibigwi byinshi kurusha abo ngabo bandi, kubera ko niyo urebye imyaka 5 ya mbere n'umuntu wakoze ibintu bitangaje bikomeye mu mateka ya Tanzania. N'umuntu waje afite imyumvire itandukanye n'iy'abandi. Urumva Magufuli ubundi yinjiye muri, yabaye deputy minister w'ibintu works, ibintu bizi nk'ibikorwa remezo, ubwikorezi, communications, itumanaho, kuva muri 1995 kugera mu 2000. Ejo bundi niba warakurikiye ibintu bita Acacia Mining Company, ikampani y'abanyaburayi yazaga gucukura amabuye y'agaciro, itwara zahabu. Tanzania ubundi ifite zahabu, ifite diyama, ibintu byinshi, ariko wareba umutungo kamere ifite, ukareba n'iterambere ifite, ukabona riracyari hasi. Bitewe n'iki? Ibintu bya ruswa, corruption. Abantu baragenda bagakorana n'iyo Acacia, bakajya bavuga ngo baratwara umucanga ngo ntabwo ari zahabu. Hasa umucanga bavana muri Tanzania bakawujyana i Burayi. Magufuli we yaje ati rero mwebwe ibyo byose mwabikoraga mbibona, ariko sinari perezida ngo mbihagarike. Nabo mwakoranaga sinari mbifiteho powers. Ubu ngubu ntabwo bishoboka. Yaravuga ngo tumiwabana kisawa sawa. Ni ibintu byatumye n'ibitangazamakuru by'i Burayi bishyigikiranye na politiki nyine zayo makampani aba yaraturutse n'ibiki, bamwandikaho nabi ibintu byinshi.
simvuga wenda ko yari umutagatifu, afite n'ibibi wenda yakoraga, niba ariko nabyita wenda abikoraga mu nyungu z'igihugu, ariko hari uburyo bitashimishaga abantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi bijyanye no kuniga itangazamakuru. Afite ibintu byinshi yakoraga ku buryo bituma abantu ubwa bwisanzura abantu bari bamenyereye mu bihe bya ba Kikwete. Magufuli afite ukuntu ibijyanye na demokarasi yabisubije hasi. Ariko wajya kureba nk'iyo kampani ejo bundi mu mwaka ushize, ni ukuvuga ngo ibaze kampani eje gucukura amabuye y'agaciro, ariko amategeko ugasanga amasezerano agomba gusinyirwa i Burayi. Kampani igomba gucukurira muri Tanzania, ariko amasezerano akaba agomba gusinyira i Burayi. Magufuli yageze kutera ntabwo bishoboka. Ibijyanye no kunegosiya amasezerano y'ubucukuzi, ibijyanye no guhagarika amasezerano mu gihe habaye ikibazo cyo kutumvikana, ni inshingano za leta, ntabwo ari mwebwe mufite powers, kuko muratwara zahabu yacu. Niba mudashobora kwemera kugendera ku mategeko yacu, ntabwo twakorana. Ahagarika ibijyanye no kuvuga ngo niba wenda habaye ikibazo cy'ubucukuzi, ntabwo yemeraga ko habaho international arbitration, rwa muri yambaza inkiko zo mu mahanga, bigomba kurangirira hano iwacu. Nk'ubushize umwaka ushize iriya Akashi yabayiciye miliyoni 300 z'idolari y'amande, kubera nyine ibyo bibazo yashyizemo leta. Tranche ya mbere batanze 100, iya kabiri batanga 100, ubwo bagomba nyine urumva ni 300. Rwango yazanye ibintu nyine abantu batamenyereye kubona. Magufuli akigera ku butegetsi, ndibuka muri 2015 yahagaritse ibintu bya Independence Day, mu munsi w'ubwigenge. Ibihugu bya Afurika bifite ubwigenge, bavuga ngo ubwigenge kuri ni bingahe. Hari ibyo Nyerere yitaga ni uhuru wa bendera, ubwigenge ku izina mu manitidarapo mukumva muri igenga, ariko still ugasanga igihugu abo banyamahanga nibo bashyira abayobozi bacyo, ugize ibyapfa no bakamukuraho, ugasanga niko systeme zubatse. Ugiye kora muri West Africa biraba cyane, n'ahandi hatandukanye. Ibihugu bimwe muri West Africa inama z'abaminisitiri cyangwa se ibyemezo byinshi bifatwa muri leta bibera i Paris. Habaye ingero 2016 haba igitero cya terrorism cya kiterabwoba Ouagadougou muri Burkina Faso, ariko ugasanga ntabwo ingabo za Ouagadougou zemerewe guhita zitabara ahantu hoteli yabayemo ikibazo, hagomba kuza renfort iturutse i Paris, iturutse i Burayi. Urumva ni ibibazo. Yahagaritse celebration za Independence Day, aravuga ati no, hari abaturage muri Tanzania bugarijwe na kolera. Ayo mafaranga mwapanze yo kuvuga ngo ngiye kwizihiza ko mwigenga, kandi turacyafite iminyururu tuziritse, tuyashyire mu gucleaninga, gukora amasuku mu gihugu ku byo kolera tuyica. Independence Day ku bwa Magufuli nibwo bahagaritse kwizihiza. Baratowe, uzi ko amatora muri Tanzania bitandukanye n'aho iwacu, amatora y'abadepite na perezida bibera rimwe. Bamenyereye ngo batowe, abatowe bafite ibirori, bakishimisha, amafaranga bakarya bakanywa. Ati no, simwatowe team. None ko igihugu gifite ibibazo by'ibitaro bitarimo n'ibitanda, ayo mafaranga mwateganyijeho kujya ubwo busabane bwo kuvuga mwatowe nk'abadepite, reka tujye kuyagura mu bitanda byo mu bitaro, ahubwo ubusabane bubeho, ariko munywe juice n'amazi. Umuntu ukeneye izo za Red Label azigurire kamene. Urumva ibyo ngibyo abantu babimenyereye, arabikora, abantu bakarakara bamwe na bamwe, ariko nyine yaje afite ukuntu afite impinduka zidasanzwe. Ariko ikintu arimo kureba ni ikintu bita gukatinga cost, amafaranga ya leta agenda mu bintu bitari ngombwa. Magufuli ubwe yaje yarafite umushahara w'ibihumbi 15 by'idolari, arabimanura bigeza kuri 4. Salary ye no kuvuga ngo yakase ibisaga kimwe cya gatatu, urumva yarafite 15 bikagera kuri 4. Urumva igice kinini nicyo yahaze, ni ibirenga bibiri bya gatatu. Bango niba ndimo kuvuga leta ntikoresha amafaranga menshi, reka nanjye nihereho, umushahara warawugabanya. Ntabwo numva igiswahili cyane, ariko nayabona utu video twahagenda akaganira n'abaturage bacuruza udutaro, ibintu biriya byo bivuze iki? Bivuze kwegera abaturage, kwegera rubanda. Bivuze ngo nta cyuho ashaka gushyiramo hagati ye n'abaturage. Hari abashobora kuvuga batoke wenda bashaka kugira ngo yereke abaturage ko bari hafi, wenda ruko bari ibintu bita ni demagogie, wegereza abantu wenda bereke ko muri kumwe na none nagera ikintu gifatika ubakorera, ariko afite ibikorwa yagiye akora. Magufuli ni umuntu uhamagara kuri radio, perezida wa repubulika agahamagara, urumva ati iki kiganiro ni cyiza rwose, agatanga ibitekerezo ati reka mbahe n'umugore wanjye n'abasuhuza. Cyane ati Magufuli akavuga, Magufuli akajya mu nama y'abaturage, umuturage akaza ati umva yicara muri kaburimbo, umuturage aramufashira, amaze kumufasha, umuturage twifotoze, perezida turashaka ifoto, ati akicara kaburimbo akarambiriza, bagafotora akagenda. Magufuli akajya mu nama akarya ikigori mu ruhame. Urumva
Magufuli kumva ngo hari show ya Diamond iri kuba, yarangiza agahita ahamagara mu gitaramo ati Diamond ndabona watwitse, urumva ati Diamond ati baba ngo ushyireho parallel, ati shyiraho, agahita asuhuza abantu bari mu gitaramo kuri mikoro, urumva ifite ibintu yakoraga byo kwiyegereza rubanda. Bamwe bashobora gufata wenda ko ari turufu ya politiki yo kuvuga ngo abantu biyegereze, ariko noneho n'ubundi kuba yabikora sundi hakabamo closeness hagati y'umuyobozi n'abaturage biba bitwaye iki. Ikibazo nyine ko ari ukuvuga ngo umuntu yenda arabaho mu buzima bufite icyuho kinini ugereranyije n'ubuzima abaturage babamo. Magufuli rero navuga ko hari ibintu yakoze bikaze, nujya kureba uzareba cabinet ye, yaje asanga cabinet igira abantu 30 ahita abagabanya 19. Hari abantu baza gutakaza imyanya nyine bamenyereye ngo cabinet irimo abantu benshi, ubwo nyine babaye bacyari ikibazo kitakivuka. Magufuli yakatinze ibintu bijyanye na flights ku flying, indege zihora zijya mu misiyo. Yagiye muri ino myaka yaramaze ku butegetsi, Magufuli yasuye ibihugu 7 byose byo muri Afrika, Sub-Sahara Africa, kandi ntabwo igitagiye Burayi. Yakoze flights 9. Nubanga igihugu yagiyemo 3 ni Uganda, ibindi yagiye ajyamo ni rimwe no mu Rwanda yarahaje, South Africa, Addis Ababa, ariko umva Addis Ababa nagiye inama ya Burayi muri Amerika ntabwo yigeze ajyayo. None arebaga n'ushize speech ye arabati nge nagiye Burayi ngiye kwiga gusa, kuva mvuyeyo nkaza kugirwa president hanga sinshobora kujyayo kuko ndabizi Europe is here, ati Ulaya iko hapa, Uburayi burahanga, ndashaka kuyigira Tanzania Uburayi. None ahubwo abanyaburayi bagiye baza hano, ibintu by'abayobozi ba flying bagenda amafaranga nibibazo, abamenyereye gu flying urumva itagerana n'ikibazo. Urumva Magufuli ubwe mbese njye navuga ko yari umuperezida udasanzwe. Ejo bundi nibwo haje ibibazo bya corona, buri wese akabyumva ukwe biteye ikibazo wenda, ariko navuga ngo yari umuntu udasanzwe, afite ingamba yagiye afataga ashyira mu bikorwa zereka abaturage ko amafaranga yabo adashobora gupfa ubusa. Hari ibintu byari byaramenyereye byaruswa muri Tanzania, ibintu by'imizigo bivuye muri Aziya bigiye kwinjira Tanzania. Ifite ibyambu byinshi, ifite icyambu cya Tanga hafi ya Kenya, kagira icyambu cya Dar es Salaam nacyo kinini, kagira icyambu cya Mtwara mu majyepfo. Abantu barinjiza amakontineri menshi badasora, akigeraho afite bita TPA, Tanzania Ports Authority, body yayo ayikuraho, shyiraho abandi TRA, ni nka Rwanda Revenue yahanga, ibintu bya ruswa bya kuraho, akajya muri ugasanga abantu babarwa mu bakozi ba leta, umuntu akabashora kuza gakora nka rimwe mu cyumweru, akagenda umuntu wese asanze atari mu kazi kandi nta mpamvu, nta cyangombwa, mumwirukana ngo mumukuremo. Magufuli akazana ibintu byo kuvuga ngo watumishi hewa, ni ukuvuga ngo n'abakozi bahembwa badakora, bari kuri payroll ya leta nkanga, ukaba ufite company ngo n'ukwezi limited, uri boss wenda ufite HR ushinzwe iby'imishahara n'ibiki na badafu, bakaba bafite abakozi nka 50 bahemba, kandi wenda abakozi muri rusange bose ari 20. So amafaranga yawe uzatera imbere gute? Urumva? So navuga rero ngo Tanzania itakaje umuyobozi yarebaga kuri. Hanyuma imyaka kwenda ibarirwa muri 6 yaramaze ku butegetsi, yubatse systeme cyangwa tugiye kongera tubone ya Tanzania iri corrupted, tubone ya Tanzania ifite ako kavuyo, systeme yubatse cyane ko wari umwungirije yahise amusimbura akaba president. Umuntu yabona yuko ihamye ku buryo avuga ati ibyo yubatse bigiye gusigasirwa. Biragoye kubimenya kuko nyine ibintu yubakaga nibwo yaragitangira kubyubaka, nibwo navuga systeme ntabwo ari ikintu uvuga uhita wubaka gutya bigahita byikora. Ni nko kuvuga ngo wubatse inzu, kuvuga ngo ufite inzu ikomeye kubera ko wenda wubatse fondation ikomeye, ukaba wazamuye n'inkuta zikomeye, ntabwo bigarantisa ko uramutse upfuye uwo munsi iyo nzu yawe izaguma ikomeye, kuko ishobora kubura umuntu yisakara kandi wowe wapfuye utayisakaye, cyangwa akanayisakara ariko agasakaza ibintu wenda bitaramba. Uyu mudamu sinzi niba yari vice president, uyu munsi abaye president, ntabwo nahita nemeza ngo yaba afite ibintu runaka agiye gukora bikomeye, ariko nanone navuga ngo ntabwo twamutega iminsi, twareka tukanza tukareba ibintu yakora. Ariko Nyerere urabona systeme bakorera mu ntambwe ni Magufuli, ni ya Nyerere. Julius Kambarage Nyerere yaharaniye ubwigenge bwa Tanzania, bwa Tanganyika, kino gice cya Tanzania gifatanye n'u Rwanda. Zanzibar baje kubihuza nyuma 64 ku byara Tanzania. Kwanza ngira ngo nta nubwo bavuga Tanzania, ni Republika cyangwa se leta zunze ubumwe za Tanzania. Ego ni nkuko na Amerika bavuga ngo Amerika
hano wavuga ngo ni leta zunze ubumwe za Amerika, undi akavuga ngo ngiye muri Amerika, byose ni igihugu kimwe kiba kivugwa, ariko nyine ni Zanzibar bahuje na Tanganyika bibyara Tanzania. Nyerere urumva yatangiye kuyobora Tanganyika muri 61, yavuye ku butegetsi muri 1985, yari amaze imyaka 24 ayobora. Ubwo icyitwa Tanzania cyo yatangiye kukiyobora kikiba Tanzania 64, ariko yaratangiye yobora Tanganyika nacyo gice kinini, Zanzibar ni hatoya. Afite ibintu by'amafondasiyo byinshi yubatse bijyanye no kuvuga ngo ntibirebe mu ndorerwamo z'amoko. Tanzania uzumva ibintu byinshi abantu bapfa, ariko amoko bayakinamo komedi. Hano mu Rwanda ntabwo bakina komedi y'amoko kuko ibibazo byatera nawe urabyumva, ariko Tanzania barabimenyereye no kuvuga ngo bazi ngo ubwoko waba ukomokamo bwose wabuhisemo, ntabwo wabuhisemo. Urajya gutora umuyobozi ngo kubera ko ari mwene wacu, mwene wanyu se niba nta bwenge afite bwo kubaka umuhanda, nta bwenge afite bwo kubaka ibitaro, agenda politike ntabwo wenda irimo amashuri kandi murakeneye. Nyerere ibyo byose yagiye bibakora bati ntidupfe amoko, ntidupfe amashyaka, ahubwo turi kumwe twubaka Tanzania. Yaje rero asa naho ari gukomereza n'ubundi mu bintu Nyerere yari yagiye ashyiraho. Urumva, so navuga ngo rero yaramaze kubaka ibintu runaka bimaze gukomera, ariko bikeneye ko bigira umuntu bisigasira, bikeneye ko iyo systeme yubatse ibisigasira. Ku rundi ruhande ariko nanone nawe akanengwa ko mu gihe cye abantu bo mu gace ke avuka mu karere ka Chato ko mu ntara ya Geita niwe yagiye ashyira mu myanya cyane. Ubwo rero mu gihe uyu mudamu wafashe ubutegetsi ngira ngo akomoka Zanzibar, nawe yaza wenda icyo kintu akaba ataragikunze, akaba ashobora kugira ukundi kuntu abihindura. Urumva haracyakenewe ko nubwo batagendera ku moko, ariko wenda n'akarere nako ntibakagendereho. Rero n'akarere naryo barikuremo. Ubwo rero biragoye ko kano kanya wahita wemeza ngo yubatse systeme izakomeza igakomeza ibintu yatangiye, cyangwa ko haza undi akagira ibyo ahindura nkuko nawe yaje ahindura ibya Kikwete. Hanyuma papa tumunashaka kwibaza ngo ntawabura kuvuga yuko Magufuli, nanjye vuga papa kuko nawe uri Magufuli, yari afite opposition imunenga ibintu byinshi, ndetse bakanamushinja ko ari umunyagitugu. Niko opposition yakunda kumwita yuko afata ibyemezo by'igitugu, kuko mu iminsi imbere gato y'urupfu rwe bavuga yuko hari abantu yategetse ko bafunga kuko batangaje ko arembeye muri Kenya karwaye COVID-19. So ese uyu mugore yaba agiye guhangana na opposition nkuko byari bimeze, kuko nubundi nawe ni Chama cha Mapinduzi, ni ishyaka rye CCM rigiye gukomeza kuyobora Tanzania. Ese azabasha guhangana na opposition nkuko Magufuli yabikoraga, cyangwa kuko wenda Magufuli atagihari opposition izatuza ibone yuko uhari atari umunyagitugu nkuko byari bimeze? Urumva, first of all ntiyatowe n'uwagateganyo niba nabitinze bacyuho sinzi kubera ko itegeko cy'uko bivuga arakomba kurangiza manda yose yari isigaye imyaka 4. Agiye kurangiza imyaka ya Magufuli yari isigaye, ashobora kubera ko urumva ari nibwo gitangira. Ikindi kandi mu gihe cya Magufuli kubera ko yari vice president, ikindi nanone waruvuze na ukosora gato, ntiyatorewe kuba president, ariko yatorewe umwanya wamuheresheje kuba president. Yatowe ku mwanya yari vice president. Yes. Ariko ku mwanya wa president ntabwo atowe. Ashyizweho kubera ko nyine constitution yavugaga ngo niba president agize impamvu zatuma akomeza akazi arapfuye gutya. Niba muravuze gutorerwa umwanya ukwemerera gusimbura president, nabyo tuze kubiha agaciro. Ntabwo ufite urumva kuba afite impamvu bamutoye, no kubera ko nyine yari afite ibyo ashoboye kuba yakora. No kuba baratoye iryo tegeko nshinga rivuga gutyo bishimangira ko ubwo bamutoye. Ufite gutora byo baramutoye. Amatora ya 2015, ubundi amatora yinjije Magufuli muri office, ni nayo matora uriya yatowemo. Umwe bamutoye ku mwanya wa president, undi bamutora ku mwanya wa vice president. Ntabwo ari ukuvuga wenda Magufuli wamwihitiyemo arambwira ati fata. Urumva, ubu ngubu rero kubera ko mu gihe cya presidency ya Magufuli ntabwo umugore yagiye yigaragaza cyane. Vice president yakoraga nk'umuntu ukorera nk'umugikari niba ariko nabyita, ku buryo kumenya real powers ze bitoroshye. Ariko si we gusa, ubundi Magufuli kuri kino gihe cye nawe afite ukuntu urumva yaje afite inyota yo guhindura ibintu byinshi yabonaga byazambye. Ibyinshi rero hari ibyo yatwaraga mu maboko ye, nkuko wari ubikomojeho ndibuka nka Zito Zuberi Kabwe, n'umudepite ufite ubunaga kiri umudepite, ariko ubundi yari depite mbere, kuko ejo bundi habaye amatora na opposition ngira ngo wagiye ubona amatora opposition igenda yikuramo nyine bavuga ko yababangamiye amatujwi ngo barayibye n'ibiki, byarangiye abadepite benshi bari baturukaga muri opposition batakaje imyanya bari bafite. Ariko Zito Kabwe yakomoka mu ntara ya Kigoma, akagira n'ishyaka yashinze ryitwa ACT Wazalendo, avuga ngo Magufuli avuga ngo arakora, ngo ndakora cyane, ngo nkarara ijoro, ngo nsinya amadokima, ajya garaba. None se
avuga ngo uri perezida n'abantu ufite baba advisors leta nahemba kavuga ngo ryama saa 8 z'ijoro ngo uri gusinya amadokima nuko nyine ukeneye kwikorera buri kimwe ufite aba advisors udakoresha urumva ko Magufuli ibyo navugaga kare afite ibyo ashimwa akagira n'ibyo anengwa afite impinduka yashakaga kuzana ariko wenda atizera ko abantu bose bamukikije bashobora kuzigeraho nk'uko yazigeraho rimwe na rimwe akabyifatira n'amaboko ye agatanga itegeko rigomba guhita rikurikizwa wenda mu by'ukuri hari izindi procedure z'amategeko zakabaye zikurikizwa ariko perezida wa repubulika nawe urumva afite powers nyinshi zimwe na zimwe wenda batamuchallenginga kubera ko ari perezida wa repubulika Kabuye bamunenga gutyo uribuka nk'umudepite yarahagarariye agace ka Mbeya mjini yitwaga Joseph Mbilinyi nawe bamufunze ngo yavuze nabi perezida muri parliament bamukatira kumufunga amezi 5 bamufungura hashize amezi 3 asohokamo yakoze n'indirimbo urumva abantu niba ari 2019 avuga nyine ko ari umwaka bamufunzemo bamurenganya agarutse atari kubundi ko mwamfunze amezi 5 none mu mfungo yashize 3 kandi mu mfungo nta nimbabazi nsabye ntago mu mfungo ngo mu nyice cyangwa nyine ari ibintu by'indi opposition kujye cya Magufuli nayo yari igaragaje cyane kubera ko kujye cya Kikwete ntabwo yakandaga nkuko Magufuli yaje akanda urumva nko Magufuli araje yagiye ashyira ama policies urana ibi bya corona byateje ikibazo impamvu byanamenyekanye cyane kubera ko wenda byarebaga isi yose ariko hari n'ibindi byinshi yagiye akora Magufuli araje azanye ibintu byo kuvuga ngo abantu ngo babage ashize itegeko rivuga ngo abage ntabwo BCD kandi nta abatinganyi cyangwa se abaryamana bahuje ibitsina umuyobozi w'umujyi wa Dar es Salaam Paul Makonda bahise bashyiraho ngira komite ku rwego rw'igihugu abantu 17 bo guhiga abo bantu bose babage uwari state minister witwa Kigwangara muri ministeri y'ubuzima atanga igitekerezo ko umuntu wese baketseho kubage bamutwara bakajya kumipima mu kabuno bakareba umugabo bakareba niba koko kubera ko umuntu wese bafata yabihakana mu gihe azi ko yabihuriramo n'ikibazo ibyo rero ni ibintu bafataga ko wenda bibangamiye uburenganzira bw'ikiremwa muntu bafata abantu benshi ngira ngo bafasha abantu bagera mu ijana barimo n'abahanzi bamwe na bamwe bagatanga nimero ya telefone niba uzi umuntu w'umuge uhita uhamagara hano kuri polisi cyangwa bakora campaign ku rwego rw'igihugu yo kubafata ibyo bifite ikintu byagiye byangiza ku isura ya Magufuli mu bijyanye n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu hakaza ibintu bijyanye no kuvuga ngo umwana wabyaye w'umukobwa ntabwo yemerewe gusubira ku ishuri ibyo nabyo bifite ukuntu byagiye byica record ye ku bijyanye n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu muri Tanzania ibintu bijyanye no kuvuga ibyo umunsi wese nabwe umunsi yakanguriraga abagabo gushaka abagore benshi hari ibihe statements yagiye akora mu bihe bitandukanye ariko we urumva we ntabwo yemera ibintu byo kuboneza imbyaro ku buryo hari n'amaklinike privé ibitaro by'abikorera byatangiye gufungwa kubera ko bitanga serivisi zo kuboneza imbyaro ibintu bijyanye na sida byo gutestinga ibintu bya sida n'ibiki byose arabifunga urumva kubera ko we ibintu byo kuboneza imbyaro yarafite ukuntu yagiye arabirwanya arabyitambika cyane ibintu by'inkunga byazaga bigamije gufasha abantu barwaye sida mu gihugu afite urumva yarafite policies nyinshi zagiye ziza zikabangamira abantu afite ibyo yubaka wenda birangiye akabagiye ataranabyubaka ngo bisoze utamenya niba hari abandi bazakomerezaho cyangwa n'ubigiye guhita bidindira jya kureba ibintu bijyanye n'itangazamakuru nk'ubu wowe ufite Ukwezi TV kuri YouTube 2018 niba nibuka neza nibwo basohoye amabwiriza YouTube channel yose ikora ibintu byitwa amakuru kuyandikisha ukaba ufite icyangombwa cya leta Rona na hano bari batangiye kubyandika muri Rwanda Media Commission abantu bati freedom ubwisanzure burahagaze Tanzania ni umunsi nibyo bikora inyinshi zarafunze kuko kuyandikisha byasabaga amashiringi miliyoni y'amashiringi RMC ntiyacaga 50 ngo byari miliyoni y'amashiringi uyu munsi inzi benshi bafite bangiye bahagaze muri Tanzania ariko nyine ibyo biracyahari muri Tanzania kugeza uyu munsi bashyizeho itegeko ryo kuvuga ngo ngira ngo ni 2017 niba nibuka neza no one is allowed nta muntu wemerewe criticizing official statistics imibare niba wenda dufite kino kigo cya statistic kikaba cyakoze research runaka nta muntu wemerewe gukoraho comment ishobora kugaragaza wenda ko iyi mibare ya statistique irimo inenge bitandukanye na bya bindi hano wenda mu Rwanda biba statistique igasohora imibare abantu ngo batekinitse no gutekinika nyine niba leta yatekinitse mbese bakubwira ko icyo kigo iby'iwabo statistique za leta ntabwo wemerewe kuzinyomoza ibyo rero bifite ikintu bigenda birimita cyane cyane ku burenganzira bwabo opoza niba n'abandi bari uburenganzira bw'ikiremwa muntu bagiye bisanga benshi bari gufungwa muri ubwo buryo jya kureba ibintu bya nk'abanyamakuru last year haje ibintu bya coronavirus
babwiye ibitangazamakuru ngo ntabwo mwemerewe gutangaza amakuru ku ya corona, inkuru yose irebana na corona igomba kuba yemejwe na leta. Ntabwo mwemerewe gukotinga undi muntu. Twagiye kubona tubona muri Mwanza, hari televiziyo muri Mwanza bafunze kuko yari yacishijeho statement ya ambasade y'Abanyamerika ivuga ngo Tanzania harimo corona nyinshi, kandi Magufuli yari afite position yo kuvuga ngo nta corona iri muri Tanzania. Umunyamerika aravuze ngo harimo corona, igitangazamakuru cyo muri Tanzania kiturabicishaho, cyabaye ikibazo. Ubwo ni kubwenda kujyanye n'ubwisanzure bw'itangazamakuru. Hanyuma hari ibitangazamakuru biri mpuzamahanga bifitanye imikoranire n'ibitangazamakuru biri lokale byo mu gihugu, barabihagarika kubera ko washoboraga kudatangaza iyo nkuru wowe ukwezi, niba uri Ukwezi FM, ariko ugasanga niba mwaremeranyije na BBC ko wenda saa moya nibwo amakuru yabo acaho nawe ukabahuje nabo umurongo, ntabwo wemerewe guhuza umurongo na BBC, kuko nuhuza na BBC kandi BBC yakoze za nkuru leta idashaka mu gihugu, birarangira n'ubundi, cyane ko bamukoraga inkuru nyinshi cyane, umuntu upinga corona ibintu nk'ibyo ngibyo. So rero Magufuli wavuga ngo ku bijyanye na demokarasi n'uburenganzira bwa muntu hari ibintu byinshi yagiye akora byo kunengwa. Bavuga ngo yitwaye ngo kinyafurika kwa kundi bamenyereye ngo Afurika ngo iyi, ariko ibijyanye no guteza imbere igihugu cye uzi ko bamwitaga bulldozer. Imishinga y'iterambere, kwagura Julius Nyerere International Airport, ibintu icyambu cya Dar es Salaam gucyagura, imishinga y'ibintu bya petroli, nk'ubu hari umushinga uhuza Uganda w'ibintu bya gazi, nuza Uganda ugera ku cyambu cya ujya Tanga, nuza Tanzania. Afite imishinga myinshi, ibintu yubatse, ibintu bya gari ya moshi standard gauge bitigeze byubakwa ku mbere ye. Asize Tanzania ifite Air Tanzania. Imwe yavuze ngo yagiriwe inama na Perezida Kagame. Yarabivuze openly. Aravuga ngo yagiriwe inama na Perezida Kagame. Ubundi hari ibintu yagiye akopera mu Rwanda wenda yagiriwe bimwe bigaferinga. Araje azanye Air Tanzania. Umudepite wa opposition akaza ngo ni gute ngo abaturage baba bari abaturage ba Burayi amafaranga tuyashyira mu ndege, ariko urumva burya indege ni igikorwa remezo kiramba. Uvuze ngo uzagura indege kubera ko abaturage bose bahaze, burya no muri Amerika hari abakene kandi badutera inkunga. Niyo ndege nubwo ibihenze nuko bari byo Tanzania igihugu gikubye u Rwanda 30 n'izindi, kisa abaturage benshi. Iyo ndege imwe ntabwo yagaburira abaturage ba Tanzania ikibuza umunsi wese saa 7 nijoro. Ndetse reka tuvuge ko bagaburira ukwezi, nyuma y'ukwezi bizagenda bite? Iyo ndege ni igikorwa remezo kiramba gishobora gukomeza kugira icyo kinjiza muri budget y'igihugu. Kuruta uko wenda bavuga ngo isi ibyo rero Magufuli arabikoze. Air Tanzania bivuga openly ati nama nayikuye mu Rwanda. Hari n'ikindi yari yakopeye hano kitwa umuganda, akakijeje atumva iryo risubiza uri kuye bawukoze rimwe umuganda wacu, nabona ko byanze gahunda barayisubitse nyine barabireka. Urumva, ariko urumva nyine kubera ubushuti bari bafitanye n'u Rwanda, urumva Magufuli yagiye gufata ubutegetsi, yaje ku butegetsi asanga burya u Rwanda na Tanzania bibanye nabi kujya cya Dakar Kikwete muri Shoti. Ariyo mpamvu urugendo rwa mbere rukoreye mu Rwanda, ageze ahangandi bukana Perezida Kagame mu mwiherero, nawe hari ibintu yavuze bigiye kuri Tanzania byo gukatinga cost. Ingendo zijya hanze burya na Perezida yigeze kuzivuga hano mu mwiherero Gabiro. Avuga mentioning Minisitiri w'Ubutabera nari impari, avuga ati izo nama abantu ngo barajya ngo ku cyicaro ngo cya Arusha, bagenda rimwe na rimwe ugahamagara umuntu kumva ngo ari Arusha. Abanyarwanda bari abatuye ngo bakorere hano, ariko muri mu ndege ngo mugiye Arusha. Urumva nawe nk'ako kantu nicyo kinyene cyiza cyo kuvuga ngo ibihugu bibanye neza. Umwe ushobora kugira ka picking hano, ndakagira ka picking aha ngaha. Ubwo navuga ngo Popote ukiri kuri ibyo, Perezida Magufuli mu buryo bweruye ati haribyo nigiye kuri Perezida Kagame. Perezida Kagame ati haribyo twigiye ku bavandimwe ba Tanzania. Duhereye ku ibyo twavuga ngo ese East Africa ihombye bingana iki kuba ibuze Perezida Magufuli? Ubushize urumva yari chairman wa East African Community, ariko navuga ngo ihombye ibintu bikomeye. Ihombye umuyobozi uruna Perezida hano, ni wa muntu yari kuvuga ku banyaburayi avuga yisanzuye, bitandukanye wenda n'abandi ba Perezida runaka babafata nk'ababyeyi cyane. Ego natwe abanyaburayi baracyadufasha, nta nubwo wanabihenura 100% kandi budget yawe bakifinansa, ariko byonyine habayo kugaragaza ko mu by'ukuri waguha ubushobozi buhagije watandukana n'ibintu byinshi by'iwabo. Magufuli nawe rero niyo position yari afite, avuga kuri biriya bintu bya kashi nanuza n'amabuye batwaraga. Rero ati ibintu nkora ngiye baturage banga ntimutekereze ko ibintu nkora bankunze.
n'ayo mafaranga bazanye kubera ko badushyize mu bibazo by'ubujura bakoze bakabatangiye kutwishyura ziriya miliyari 300 z'idolari, miliyoni 300 z'idolari, ntimutekereze ko batanga ku neza. Ati mimi najitoa sadaka kwa niaba yenu. Kujitoa sadaka, ubundi sadaka na amaturo. No, ni ituro njyewe nitanzemo kugira ngo mwebwe mubeho neza. Abantu baraza bagasahura batwara amakontineri batwara buri munsi, kandi bakavuga ngo batwaye umucanga, bakadeclaringa zahabu nkeya batwara zahabu nyinshi. Ati nkora ntabwo ari ibintu bitangaje ko nabihuriramo n'ibibazo. Yarabivuze. Nkiri kuri icyo rero, hano abantu benshi nabonye batangiye kuvuga ngo Perezida Magufuli ashobora kuba atazize covid ariko yazize ababona ko abangamira inyungu zabo ku bijyanye na covid. Ahubwo ati wasanga harimo akantu. Abandi barakwishonega batari ko Perezida Nkurunziza akenesheje covid yishwe n'umutima. Perezida Magufuli akerensa covid yicwa n'umutima. Ibyo bintu iyo coincidence bite? Abundi baravuga mu cyongereza ngo when there are no facts people believe. Iyo atari ibihamya abantu barizera. Urumva? Umuntu agasetinga ikintu kuko dore nka Magufuli ejo bundi mbere yuko apfa. Ejo bundi Suluhu Hassan uyu nguyu wabaye president. Atangaza urupfu rwa Magufuli nibwo yavuze ukuntu Magufuli yarwaye. Ngo tariki 6 z'uku kwezi Magufuli nibwo yarwaye ngo bamujyana kuri biriya bitaro byitiriwe Jakaya Kikwete. Aravurwa arakira aragaruka komeza akazi. Kuri 14 arongera ararwara bamujyana ku bindi bitaro ariko noneho birangira apfuye. Ariko hagati ya tariki 6 na tariki 17 yapfuyeho hari abantu bagiye bavuga ko Magufuli arwaye bagafungwa. Hari umugabo wo mu Bubiligi yitwa Tundu Lissu. Utavuga uriya ngira ngo yigeze gushaka guhatana nawe muri ntiyashatse guhatana barahatanye mu matora ubushize. Tundu Lissu ariko kubundi akaba yarasanzwe undi ari muri parliament nk'umudepite wa opposition wo mu cyaka rya Chadema. We urumva afite n'ibibazo byinshi na leta kubera ko yanengaga Magufuli akiri muri parliament bisanzwe, hanyuma baramurashe avuye kuri parliament atashya agiwe baramurasa Dodoma, bamurasa amasasu menshi ngira ngo bamurashe amasasu bavuga ngo na 6. Ajya muri Kenya biza kuvugwa ngo leta ya Tanzania ngiye kubuza abantu muri Tanzania bakeneye kujya kumusura. Nawe bwagarutse mu gihugu ataratora mitende kwa kundi bakubwira ari mu gihugu ariko agomba kujya kwivuza hanze ngo bamukorere check up n'ibiki. Babwiye mu burenganzira bwo gutravelinga aragirangira nyine atakaje n'umwanya muri parliament kuko yagomba kujya kwivuza kandi bamubwira ko urumva Tanzania babati niba uramutse ubuze muri parliament utasanga uburenganzira ngo buhabwe. Hari ibintu nyine biri aho ngaho byagiye bibamo byagimushwanisha no kuba byonyine abilivinga ko leta yamurashe. Hari abantu bari batumwe na leta. Ejo bundi rero Tundu Lissu ubwo yatsinzwe amatora ariko yavuze ko amatora bayibye. Ku itariki 7 aratwitinga. Ubwo twirengagije ibindi yarasanzwe twitinga binenga leta. Ati where is Magufuli? Ubwo ni hamwe yavuze ngo Perezida ngira ngo sinza abagiye yavuga ngo kanaka ngo yarwaye prostate barabitubwira, kanaka yarwaye iki barabitubwira, Magufuli kuki yarwaye bakaba biduhisha. Sino kuvuga ngo barabitubwira kuko Kikwete iyo press conference nari ikurikiye. We yavuye muri Amerika avuye kwisuzumisha bya prostate aje ikoreshereza press conference. Nubanga ubuzima bw'umukuru w'igihugu muri Tanzania busanzwe bufatwa nk'aho ari ikintu kiri public. Ku buryo hari ikirwara runaka bababwira abaturage ngo bimeze gutya. Ku gihe cya Mkapa byarakozwe, ku gihe cya Kikwete birakorwa. Ariko uyu mutipe we abivuga ejo bundi yarabizi ko situation irenze iyo kuri icyo urumva Kikwete niba we yaraje akibwirira abaturage tuvuye kwisuzumisha yari afite n'ingufu zo kuba ashobora kwicara akavuga. Ariko Magufuli we ntabwo bashaka kumuzana imbere y'itangazamakuru wenda kuri tariki 6 yarwayeho yagiye kwa muganga wenda agarutse kuri 7 hanyuma bamushyira imbere y'itangazamakuru adandabirana cyangwa aryamye adashoboye guhaguruka ngo ajye kubwira itangazamakuru. Tukira aho ngaho ariko icyo gihe uri kuvuga nyuma yaho gato uvuze ko yavuye ku bitaro nyuma agasubirayo. Asubiyeyo ubwo ndahatanga ndi guhuza amatariki vice president yavugiye yuko yarari kwa muganga arwaye, nyahuze n'ibyo yatangajwe na minisitiri w'intebe. Minisitiri w'intebe we haraho yatangaje ngo perezida ari mu biro afite amadosiye menshi ngo ubu ngabareke kugera mu madosiye ngo aze ngo gendere ngo yite ku byanyu ngo cyangwa yite ku by'akazi. Ofeti sinableminga cyane tuvuge niba perezida arembye
impamvu bari abakikwete byatangazwaga ngo Kikwete ngo avuye kwisuzumisha prostate, avuye kureba uko imeze, akababwira abantu bararwaye gutya, ariko ntabwo ari ikibazo yashoboraga no guhagarara akavuga. Ariko ntabwo leta ya perezida yaba aryamye wenda atarapfa ari indembe, hanyuma uza kumutunga mikoro ngo bwira abaturage uko umerewe, cyangwa ugenda ubwiza abaturage ukuri umubwira uti perezida burya rero ari indembe. Kubera ko no mu bindi bihugu rega iyo wumva ngo perezida wenda ukaba utarumva na rimwe bavuga ko arwaye, suko wose yafashe inkingo. Aba perezida utumva ko ubwirwa ko barwaye nuko barafashe inkingo z'indwara zose zibaho. Ariko hari ibanga, hari ushobora kubwira abaturage ngo perezida yararembye, bamwe bagahunga n'igihugu. Ushobora kubwira abaturage perezida yararembye, babandi barwanira ubutegetsi bavuga bati reka ducunge navaho duhite tugufata, bagatangira kwisuganya kandi wenda ashobora gukira ejo. Ugasanga kubwira abaturage ko perezida arembye bigiye kubashyira muri situation so kuvuga ngo urababwira ko arembye bamuha imiti. Urumva impamvu ruba Kikwete byavugwaga niko ntekereza, ariko babaga bari muri situation ko bashobora guhagarara nabo bakabyivugira. Magufuli niba yavuye ku bitaro, ikindi kandi wenda utararem kuri biriya Tundu Lissu yavugaga, we yaragiye avuga ati ko bari abagiye bavugwa mutubwira arihe. Magufuli ejo bundi amaze gupfa nibwo nabonye interview ya Tundu Lissu avuga ati rero Magufuli ntabwo igihe bamutangaje ko yapfuye kuri 17 ntabwo ari itariki yapfuyeho, yaramaze mu cyumweru apfuye. Yapfuye mbere barabihisha, ahubwo bagafunga abantu ngo kubera ko bavuze ngo ararwaye kandi yamaze no gupfa. Ati ngewe nari mfite amakuru from credible government sources, njya gutwitinga tariki 7 ko Magufuli mbaza ngo arihe, nari mbizi ko ari indembe yaratarapfa. Urumva abantu barabipinga ndababwira ati Magufuli arihe banga, ariko nyine yaje gupfa, leta irabihisha. Kiragiye batangaza ko yapfuye, ubwo bari bafite izindi protocole banyuzemo, ariko abambwiye ko yapfuye mbere yuko bitangazwa ni nabo bari bambwiye ko arembye mbere yaho. So yararembye ntibyavugwa, batubwira ko yarembye ari uko yamaze gupfa, ariko byose ngiye nabaga mbifite. Urumva rero ntuza tugiye kuyo Lissu biraza gutuma agira imbaraga cyangwa se agire kwizerwa cyane muri Tanzania, kubera ko nk'ibyo yagaragaje. I don't think so. Abasari basanzwe bamwizera bazakomeza bamwizere, ariko ugomba kumenya no kubivugira i Burayi, ibera mu Burayi nawe. Ese hagati aho Popote ni izihe nyungu ishyaka CCM riyoboye Tanzania ryaba rifite mu guhisha yuko perezida yapfuye? Ubundi se ngino hano mu Rwanda gatoya uzabaze ngo Fred Gisa Rwigema apfa uko tubyumva mu mateka, twari duhari sinari umusirikare, babitangaje hashize kingana gutapfuye. Rega umuntu uyoboye igihugu perezida, okay, mbere yo kuba perezida ni umuturage, ariko yabaye perezida aba ari institution, kuki bamuha abantu bamurinda we ntababagoye. Si ukubera ko bakunze ubuzima bwe nka individual kurusha uko bakunze ubwawe, kubera ko twese dufite amaraso ava ameneka gutya. Ariko ikibazo cyakubaho wowe ushobora no kurwara ntuyivuze ukakira cyangwa ugapfa, no one cares. Ariko perezida ikibazo cyose agize agomba kuba ari entouré, akikijwe n'abaganga, akantu kose kamubayeho bakareba, kubera ko bishaka atabishaka atabishaka. We ashobora no kujya ahantu hari ikintu threat atanayizi cyangwa wenda akeneye kuhajya, abantu bamurinda bakaba bafite uburenganzira kuza bakamubangatana bakamutwara ku ngufu, kuko ntabwo ariho kubwe, ariho kubw'igihugu. Ntabwo rero wajya ku expose umuntu urwaye urembye, nanjye ntabwo uvuga urembye, navuze yamaze gupfa. Nyine yamaze gupfa, barimo gutekereza ngo turabitangaza gute, cya mbere, cya kabiri agiye gusimburwa gute, icya gatatu threats zihari ni izihe, bagomba kubanza kwiga dosiye yo. Ngira ngo baratangiye kubyiga n'undi akirwaye, ariko no nyuma yo gupfa kiretse wenda ari nka wa mu perezida wumva ngo bamuhanuriye nko mu ndege, abaturage bose bayibonye ntabwo babihisha. Ariko kuvuga ngo arapfuye, ariko hatagira umuntu nyumva nabi wenda ngo yumve ko ndimo kuvuga ko yaba yarapfuye ntibitangazwe. Iyo ni statement ya Tundu Lissu, uko abizi biramureba, ntabwo ngiye mbizi gutyo. Ye numvise bambwira ko yapfuye uwo munsi, ubwo niko mbifata, ariko simbifata nk'umuntu uri kunywa amazi yahuye cyangwa yakandi cyangwa y'inyange cyangwa iki. Numva sources zitandukanye, kubera ko niba bavuze ngo adavuga ngo ntabwo ari cyo, urumva yaragwaye mu Magufuli kuva kera afite ikibazo cy'umutima, kuryo leta kuvuga ngo yishwe n'umutima bifite ukuntu byizerwa. Ariko na corona nayo ushobora kumutwara, ariko aramutse atwawe na corona, leta ntabwo yabivuga ko atwaye na corona, kubera uburyo yagiye avuga ko idahari. Yego, idahari. Hari igihe cyagera aho batira hari, ikindi gihe ngo ntabwo ihari, ajya ngo corona ngo ime coronera huko, corona nyine ngo twarasenze mu izina rya Yesu iragenda iyo ngiyo. Ejo akabyuka ngo ariko ngo munatakiwa kugifukiza ni nko kwiyuka. None niba corona idahari abantu bariyuka gute kandi idahari? Ikindi gihe akumva aravuga ngo
murumva ngo ntabwo dushobora gufunganga imipaka ngo kubera ko ngo hari ibihugu 8 bikura ibicuruzwa ku cyambu cya Dar es Salaam. Ntabwo twafunga rero kubera ko ibyo bihugu byakwicwa n'inzara. Ariko niba if you believe, niba wizera ko corona idahari, ubundi n'ibyo bihugu byaba bidahari, tuvuge wenda kuri n'akarwa wabufunga imipaka y'iki, wenda y'abantu baje mu mato bashaka kwinjira iwawe n'urugero. So niba hari position kuvuga ngo corona irahari, ukavuga none se niba wenda tuvuze ko adafunze imipaka, hano mu Rwanda imipaka ntifunze, ese nitwambara dupfukamunwa? None se kuba ware ku mupaka ugakomeza ibicuruzwa bigatambuka bihurire, none se hari igikamyo kinyura mu mazuru y'umuturage cyangwa mu kanwa ku buryo bavuga ngo nta link birimo. Gusa wicyo yarebaga yemeraga ko corona iri overrated, nubwo hari igicyatugira akavuga ko idahari, ariko umenye ko Tanzania yagize middle income economy. Umwaka ushize hano mu Rwanda twari muri lockdown, ni ubukungu bwabo bwariyongereye. Ibyo yavugaga byari bigamije kuzamura icyo gihe bakavuga ngo tugiye guprofita biriya bihugu kuba bitari gukora, duprofite dukomeze ubukungu bwacu buzamuke. Icyo gihe avuga u Rwanda, avuga u Burundi n'ibindi bihugu yabonaga yuko ibiri Burundi bwo n'ubundi bwigeze bwubahiriza ibya corona, bo bavugaga ko ari guprofita ibibazo ibihugu baturanye bifite. So mu bibazo rero bavugaga ibibazo nk'u Rwanda, u Rwanda rufite ibibazo bya covid kuko ntayo bafite, hanyuma Burundi bifite ibibazo bindi by'ubukene kuko bagomba guprofita bakabigaburira bakabona amadovize amafaranga avuye mu byo bihugu by'amahanga. Hanyuma papa reka dusoreze kuri icyo ngicyo gifite aho gihuriye na covid, gifite aho gihuriye na covid. Covid ikiza navuga ngo tutaramenya ibyayo neza muri kano karere, igihugu imibare yazamutse kurusha ikindi bwa mbere ni Tanzania. Bagize ngira ngo 509 n'umubare mwibuka, tutaragera mu ijana. Twumvaga ari skando iteye ubwoba yabaye muri Tanzania. Niyo munsi bahagaritse gutangaza statistike z'uko covid ihagaze muri Tanzania. Nyuma yaho nubwo babona ngo ntayo irahari, nta mibare igeze ngira kugaragazwa, n'uyu munsi niko bimeze. Popote ubona Tanzania hari icyo yabigiye guhindura kubijyanye n'amabwiriza ya covid, cyangwa kubera diplomasi, kubera gutekereza uburyo igihugu cyagaragara mu ruhando mpuzamahanga bashobora nabonye hari n'ibintu ariko ntekereza ko ushobora kuba bamwitiriye kuri Twitter. Nabonye Twitter yiyitirira perezida uyu mushyashya uyu Samia, ivuga ngo bibaye itegeko kwambara agapfukamunwa muri Tanzania. Ariko ngira ngo nkurikije izindi tweet nabonyeho naketse yuko atari babivuze. Oya siwe, kubera ko nakurikiye umuhango wo kurahira kwe, yarahiye atambaye agapfukamunwa, yarahiye nta social distancing ihari, kwa kundi abantu begerana bari begeranye. Mu yandi magambo ngo niyo yanahinduka azahinduka, ariko ubu ngubu kugeza ubu rwose niba wenda yari afite ikibazo cya Magufuli, niba nawe yarahiye nta gapfukamunwa yambaye, no wenda ntaga kemera, ashobora kuba afite mindset nk'iya Magufuli yo kuvuga ko corona ikintu kiri aho ngaho kiri mu cyuka. Rero Magufuli navuga ngo uyu muntu uje kumusimbura ashobora kuza akazana akagira ibyo ahindura, ariko yabihindura mu gihe ari convinced ko corona ihari kandi ari threat, ari icyorezo. Ariko afite mindset nk'iya Magufuli ntabwo yabihindura, kubera ko Magufuli akubwira hari ikintu aruvuzeho cyo kuvuga ngo abantu 509 niko bimeze. Babihagaritse gutangaza ubure mu kwa gatanu last year, mwaka ushize. Icyo gihe bari bamaze gupfusha abantu 21. Ariko nubwo hari ukuntu abantu ibintu bakura umutima bitaka bibina bakura cyane ku rwego bitekerezo, kubera ko Tanzania kubyurwa na 35. Urumva ntabwo wako expectinga ko imibare y'abaturage ba Tanzania bari kwanduraho ariho hano twanduraho, kuko ni benshi kuturusha. Twebwe ni nkuko ufashe n'igihugu gituwe n'abantu 30 ukanyugo bese reba percentage, ureba abaturage bagituye n'ubwandu ukuntu bungana. Tanzania ni benshi kuturusha. Tanzania ngo baragiye barapimye amapapayi, bapimye inkware, bapimye Magufuli ati ihene, intama, nose usanga bifite covid. Bafashe za sample bazijyanye muri laboratoire, batabwiye umuntu uri muri laboratoire ko aho bazikuye. Wowe bayimuhaye ko niba ari telefone, wowe bamuhaye nyine ikintu cyerekana ngo nakantu ko gupima. Ntazi niba bagakuye kuri machine, ariko kubera kazi kari corona yishizemo ko ari umuntu. Kumbe ni ibyo bakuye ku hene. Ihene arapimye ngo ifite corona. Afata ikibazo, either corona ntibaho cyangwa niba inabaho, ibipimisho bipimishwa n'ikibazo. Cyangwa niba atari ikibazo, nese niba n'amapapayi afite corona, nese n'amapapayi tuzayahunga. Urumva nyine irafite position imeze gutyo ku bintu nk'ibyo ngibyo. Ariko
kuvuga ngo hazaza impinduka byaterwa niba barabihishaga ko ihari babizi ko ihari ariko wenda bakavuga bati dushyize ku munzani corona effects zayo n'abantu barwara n'ukuntu bapfa ni bakeya wenda ugereranyije no kuba twahagarika ubukungu bwacu abaturage bakagira ubwoba. Uyu munsi perezida akaba apfuye bashobora bati no perezida niba apfuye dushaka twahindura ariko niba bakiri muri wa murongo wo kuvuga ngo perezida barishuwa ko yishwe n'umutima ntacyo bazahindura. Ubushize hapfuye muri presidansi yabo katibu mkuu kiongozi arapfuye, vice president wa Zanzibar arapfuye, Benjamin William Mkapa arapfuye, abagenerali barapfuye, bose bigahuzwa no kuvuga ngo ni corona. Ariko leta ikavuga ngo ntabwo ari corona. Ariko bose ukumva ngo bafite ibibazo ngo by'imitima byo guhumeka, abandi ati niba ari ibyo isi byabimenyetso bya corona. Ariko leta ntabwo ari byo. Twagiye twumviye mu stories zo kubanga abantu bashyingurwa nijoro, bagashingurwa n'abandi bashinzwe kwita ku bantu ba corona. Abantu bashyingurwa mu ijoro kuki batabashyingura ku manywa. Ukajya kumva ngo uruko bushize mu kwezi kwa gatanu niba nibuka neza mu ntangiriro, yitwa Freeman Mbowe, chairman wa Nuza wa Chadema. Aravuga ati haramaze gupfa abadepite babiri, akabata abantu bishwe na corona n'ubwo leta itabyemera, kandi hari abandi badepite barwaye birabazo. So twebwe dusabye abadepite ba Chadema ko badasubira muri parliament kugeza igihe leta bafata nk'ibyumweru bitatu banze bagenzure neza. N'amatora yaje kuba mu kwezi kwa 10 wagira niyo mpamvu wenda byanarangiye opposition itakaje imyanya, kuko urumva opposition yari itangiye kuba threat ku mikorere ya Magufuli nubwo atari byari bimaze igihe, ariko kubijyana na management ya corona ntabwo niba bavuga bati parliament yakaba ifunga imiryango, ariko nibidafunze basaba abadepite bacu bo bazi aba Magufuli bajyemo bonyine. Urumva ubu ngubu rero nyine parliament yawo ubu ngubu ni nka CCM ibereyemo aba muri opposition bavuyemo. Ubwo navuga ngo to sum up, niba uyu Suluhu Hassan umuntu uri vice president afite amakuru ya intelligence, afite amakuru uyu munsi akaba president wa Republika, akaba ari convinced ko corona ihari is real, atari gihuwa kandi ko ari threat, ikaba itwaye president, ashobora kugira icyo ahindura. Ariko niba yibwira ko president yishwe n'umutima kugeza uyu munsi bakaba wenda batarabona ibintu byerekana ngo corona irahari cyangwa ni ikibazo, ntacyo azahindura. Ubushize narebaga speech ya Nevers yari yigeze kuba Nuza vice president wa Zambia, abatari ibintu bibiri. Niba tudashobora kubona urukingo rwa corona, Tanzania Magufuli ajya atemera inkingo, Nevers arabati rero niba tudashobora kubona urukingo rwa corona ngo tubwikorere hano iwacu, dufite amafaranga dushora mu bana biga medicine, tukaba tugiye konsoma urukingo ruturutse hanze, nibura se dushobora kuba dufite abantu bahani iwacu twizeye bashobora kurupima bakaturebera composition yarwo ukuntu imeze. Kuko barakubwira ngo Joe Biden yafashe urukingo nawe ugashaka kurufata, ariko se urishobora ko rwo bateye Joe Biden ariko nawe bazagutera. But we need to have abantu hano iwacu badusuzumira niba badashobora urukingo, ariko basi badusuzumira uruje tumenye ibirugize. Niba badashobora kurusuzuma, badashobora no kurukora, twashobora tukarureka. Urumva rero Magufuli ibye bijya guhura n'ibyo umugabo, nubwo kurureka no kurureka ubwabyo nta solution bitanze. Uzura rureka n'undi abantu barakomeza bapfe, hari abagomba kwicwa na corona, hari n'abandi like bese nta solution itanzwe. Ariko nukuvuga ngo abanyafrika ni gute bakwishakamo ibisubizo. Ibaze nk'uyu munsi gusanga corona ibaye ikibazo n'ingingo, ibihugu bikaba bidashobora kwigurira ingingo. Papa, twavuze ku bijyanye na speculations cyangwa se ibintu byinshi bivugwa n'abavuga bati ko Gaddafi yabangamiraga inyungu cyangwa se agaragaza ko atemeranywa n'ibintu byo muri Occident. Ni nako na Magufuli byari bimeze, wasanga ariwe wamuhitanye. Izo speculations uzivugaho iki? Magufuli ubushize inabonye imbwirwa speeches ze nk'eshatu, aba nagitoa sadaka. Bese urumva nk'uba ngo ndimo kwitangamo nk'igitambo n'ingitura ndi kubihamwe bw'Abatanzania, akongera agasohoka kandi abo bantu bindi gukora ntabwo bibishaka, kubera ko urabona kiragiye ashwana na bari abantu bacukuzi. Igihe cyarageze bashaka ya ma projet yabo y'iterambere, bakajya gusaba loan, like hari ibintu byamenyereye gukorwa ko bigakorwa ari uko haje loan. Tanzania loan zazaga bamubwira bati fata gutya amafaranga yanyu muyagumane, ibi ngibi twifite budget yacu ishobora kujyaranje bikarangira. Ariko akagaruka kuri cyo ngo nagitoa sadaka. Sadaka ni ituro, ndimo mbese ni nkuko wandimo ndabapfira mwebwe Abatanzania.
biramutse byaranabaye ko wenda hari ubundi buryo bwabaye, hari ibintu by'ama conspiracy theories nabyo nagiye mbona ngo baramwishe gutya na gutya, hari n'igihe ibitangazamakuru by'idumbukiza yarihwa ku nyungu z'abanyaburayi n'ibindi bihugu bikomeye ku isi, bidasobanuye ngo nibo baba bamwishe, kuko personnellement nta perereza nakoze, ariko kuba yari threat, wabonye ubushize European Union batanze miliyoni 27 z'amayero kugira ngo baze barwanye corona, arazifata azifashe byo gutestinga byose barabihagarika mu gihugu, ariko kumva wa mudepite urimo wa mugabo urimo kubisobanura, hari akavido kakwirakwiye kuri WhatsApp uwo muri mu nteko ishinga amategeko bw'Uburayi, we ikibazo afite birasa naho atari amafaranga European Union ihombye, ahubwo afite ikibazo cy'uko corona ibyayo mbese muri Tanzania Magufuli yabibangamiye. Burya ibintu bya corona ni ikibazo cy'ubuzima, ariko ni na business ku bantu runaka. Izi ngingo zikorwa zihenze, niba ibihugu binaniwe kuzigura bagashyira ibintu ngo bya Covax, n'imikoranire mpuzamahanga yo kugira ngo bafashe ibihugu bikennye kubona ingingo, zirahenze. Guhenda bisobanuye ngo abazikora barazicuruza. Nibo Nyamerika bashobora kuba bati dufite urukingo, Abongereza bafite ubonye nka AstraZeneca ukuntu barimo kuyamagana i Burayi. None nshobora ngo ni intambara y'ubukungu. Ni intambara y'ubukungu, ariko urabona Ubwongereza niba bwikuye muri European Union, hanyuma barani bashobora kuba batoke kubera ko burishaka gucuruza no rukingo, reka natwe turubane rutambamire, bakabusha no gufata urundi ruvuye handi, cyangwa ariko nyine kubera ibintu bya Brexit. Hanyuma Popote, ngira ngo ibitekerezo wadusangije ni ibitwungura byinshi kumenye twabise dufite kuri Perezida Magufuli ndetse n'igihugu cya Tanzania, kuko nkuko babivuze ntabwo igihugu na perezida bigoye cyane kubatandukanya. Perezida uri ku butegetsi na systeme ye n'igihugu bwacyo n'imiyoborere n'ibizakurikiraho nyuma, byanze bikunze hari influence zigenda zicomekana mu kuntu. Hari umuhanzi hano mu Rwanda twa Safi Madiba, yise Madiba nyuma yuko Nelson Mandela Madiba yari amaze gupfa. Popote twamwise cyangwa se n'abamwise twamwitaga, ariko ntabwo ari wari kwise, ariko twakunda kwita Magufuli. Ntabwo nzi umuntu wari kwise bwa mbere, atari uko wamukunze wenda akaba atakiriho, yari ahari ndetse yarakijya ku butegetsi, ngira ngo ashaka kuba wararifashe amazeho nk'amezi nk'abiri abaye perezida. So icyo mbivugiye mbigereranyije nuko hatazajya no kumva ngo yumve ko yise Magufuli cyangwa se bakwise Magufuli kubera ko Perezida Magufuli atakiriho, ariko uzajya ubyakira gute gukomeza kwitwa Magufuli Perezida Magufuli atakiriho? Nta muntu wihamagara, abane baguhamagara, kandi bakwise izina ritagusebya. Sinakugira umwana uyu munsi uvuka bagahita wenda ntawe uzabona witwa Hitler, bizakugora kuko gukora mu nkovu z'Abayahudi n'abandi gutyo, ntawe uzita Hitler. Ariko ntabwo uzabura kubona wenda umuntu witwa Alexander the Great, yararwanye, ari umwami wa Macedoine, abayobora empire y'abagera igihe kirekire. Uyu munsi aravuka umuntu bakamwita icyo zina. None ntuzi nk'abantu bashobora kuba wenda barise na Kagame uyu munsi. Hari umuntu umwe twavugaga ejo ati uramuntu twakagama, ariko yararyise ntabwo ari irangamuntu. Nyine niba uri inspired na president kuba wafata umwana ukamwita iryo zina, nta kintu bitwaye. Ngewe rero aho bitandukaniye, iri zina rya Magufuli sinaryize. Icya kabiri kandi, for your information, abantu banyita Magufuli ntabwo nzi ko ari benshi, cyane. Ndetse ahubwo nibwira ko umuntu wa mbere wanyisira izina ni Sabe urawe Simbi. Ubu Sabe, urumva Sabe tuziranye kuva kera twiganye secondaire, kaminuza wenda ntitwize bimwe, secondaire ngo twiganye indimi n'ubuvanganzo, kaminuza yiga ibye niga ibyanjye, ariko nyuma yaho n'impamvu anyita Magufuli ubundi nta nubwo ari nuri Magufuli yanavugaga, ni ibindi wenda biri private byanjye nawe, ariko ubwo anyita Magufuli nanjye nkamwita Magufuli. Ni izina no muri telefone yanjye hasevinzemo Magufuli, we ntabwo nzi ukuntu nsevinze muye, ariko uko anyita Magufuli ko nanjye mwita Magufuli. Wenda renge impamvu kucyari we namenye kari Magufuli kuruta ko namenye Sabe kari Magufuli. Nyine impamvu hari abantu Sabe ashobora kunyita Magufuli atanabikuye ku Giswahili mu rurimi, ariko abandi bakanyita ko kubera ko bumva wenda nk'ibiganiro bya radio mfite. Urumva niba ndumenya kuri Giswahili kuva muri 2011 kuba hashize imyaka 10,
n'uyu munsi ndacyakora nkorera Isango Star mu Giswahili, nkorera Deutsche Welle y'Abadage nka correspondent wabo mu Giswahili. Nuvuga ngo hari abantu bamenyereye kumva ibiganiro byawe, noneho ubutaha mwahura no mu kandi kantu wenda yakuvise kuri radio akuvuga ngo Igiswahili nka Magufuli n'urugero, agatangira kwita Magufuli gutyo. Ariko bivuze ngo mbere yuko Magufuli aba president nta muntu warinyitaga, ahubwo ibyo banyitaga ryanye n'Igiswahili ni Popote, kuko Popote ntabwo rigizwe n'ababyeyi, naryo ni izina ryaje kubera itangazamakuru, kubera ko naragiye nkora blog ya mbere y'Igiswahili kwa popote.overblog.com. n'uyu munsi ugiyeho wayisangaho, bitandukanye n'izindi websites wenda nakoreye zigafunga, ariko kubera ko blog batishyura amafaranga ya domain name, zo n'uyu munsi ziracyahari, mu gihe wenda nk'izuba rirashe byarashyinguwe byaragiye nyine byaragiye, ariko Popote ubwo bakarinyita either mu kiganiro hari juvate wapenzi wasikilizaji Popote pale mlipo, Popote kakagaruka kubera ko ni Igiswahili nyine abantu bagafatiraho, abandi bakabinyita bitewe na ya blog yanjye basura, kubera ko urumva nko muri newsroom icyo gihe nayikoze ndi umunyamakuru kuri Salus, nakoraga ikiganiro cya Ongea na Radio Salus. Urumva muri newsroom ninjye wavugagamo Igiswahili, abandi wenda bashobora kuvuga nabo ariko gakeya cyane, ku buryo blog kumva ngo nakoze blog y'Igiswahili babifataga nk'ibintu batamenyereye kubona. Ubwo rero ya blog uko bayisuye cyangwa niba nakoze story nkayisharinga kuri Facebook bagahura nayo, Popote ulipo byo urumva Popote ulipo arabo byakora kubifata byose, bagafata ka Popote kabanza bagababinyita gutyo, birangira ndabati nandika ibintu bintwaye, agari zina rinsebeje sinaryanga ndarifata sinaryiyise. Niri ya Magufuli naryo warinyita, ntabwo first of all nyine ubwo yaba yarinyise kubera ko yabitekereje atyo, ntawe nabwira ngo arinyite, sinanaryiyita ryo, urumva sinaryiyita, ariko warinyita nacyo byarintwaye cyane ko mu gihe yabayeho nta muntu utagira inenge, kuba yaba afite ibintu bamushinja n'ibiki byose, nawe nune kino gihuriho nta bantu bose bakwemera, ariko hari kureba ngo ushize ku munzani, navuga ngo ushize ku munzani ibya Magufuli bibi ni bike ugereranyije n'ibyiza nzakomeza kumwibukaho. Reka nsoze nanabwira abadukurikiye ko Popote iryo zina babwiye yaje kuri byaza n'umusaruro, buri hari ikintu cyitwa Popote akadomo aranawa, hakaba ndetse na YouTube channel ya Popote TV. Ibyo ni ibinyamakuru n'ubundi biyoborwa n'uyu mugabo mubona imbere yanyu Popote. So urumva ni izina ryo ryaragukuje no gutarigizwe n'ababyeyi, uranaryishimira uri byaza n'umusaruro, ahubwo n'abantu bari kwise ibintu uzajya winjiza muri byo bitangazamakuru kujya bavunguriraho cyangwa kugira umusaruro kumaze wiyongere. Ubibwire neza abantu bakurikiye kino kiganiro, bagende Popote TV bakore subscribe, ntago ari imwe nshaka bakugirira, bagende biyungukire, bajye biboneraho amakuru. Akunda gukora muri yari gukora introduction mu makuru, yaravuga ngo amakuru atari hivumbi, bagende atari umukungu n'ivumbi, hari ukuntu tubi confusing, ariko bifitanye akantu bita mu Gifaransa nuance itandukaniro. ahubwo banze nge ntanarizi ivumbi n'umukungu numva ari ikintu kimwe. Uze kunshaka ikinyarwanda gikwigishe ndagucaginga kuzanyigisha Igiswahili. So ndabashimiye mwese mwafashe umwanya mugakurikira Ukwezi TV, mugakurikira ikiganiro nyine nkuko tubivuze, munakurikire Popote TV na Popote akadomo aranawa. Ibiganiro byacu byo nakagaruka nawe utaha. Murakoze cyane.